Bakunzi biba ikiganiro cyacu duhuje imitima ndabashuhuje kuri uyu munsi nishimiye kongera kuganira namwe. Uyu munsi turi ku itariki 28 z'ukwezi kwa 11 2021. Nkaba rero ngewe na mugenzi wanjye tugarutse kugira ngo tuganire. Turibanda cyane uyu munsi ku ijambo ry'Imana, ndetse akaba ari umunsi ukomeye twibukaho isabukuru y'imyaka 40 umubyeyi Bikira Mariya atangiye kugenda mu Rwanda kudusura. Habaye amabonekerwa menshi anyuranye atavugwaho rumwe. Twagiye tubikomozaho mu biganiro byashize twibaza impamvu hariho ibintu bitavugwa, hakabamo ibintu bisa nkaho abantu birengagiza cyangwa se basa nkaho batabizi kandi bagombye kuba babizi. Uyu munsi rero turaganiraho kuri ibyo ngibyo, ndetse tuze kubagezaho n'ubutumwa buheruka gutangwa na Bikira Mariya nanone, kuko hari umuntu akibonekera kugeza ubu ngubu, mu gihe abandi bibwira ko atakigenderera abanyarwanda, ariko ubutumwa muracyabugezwaho nubwo bamwe batabwemera bwose. Ndi kumwe kandi nanone nk'uko bisanzwe na mugenzi wanjye, reka mubaha basuhuze hanyuma dutangire ikiganiro. Zéphanie BYILINGIRO, mwiriwe neza? Amakuru y'iminsi ntabwo twari duherukanye. Niriwe kandi ndaho madamu NYIRA, ndakuramutsa nanjye nibyo koko. Uyu munsi urumva ko tutashobora kuwusimbuka. Uyu munsi ni umunsi mukuru ku bantu bemera Imana, bemera amabonekerwa, bemera yuko ikibeho Yezu, ndabivuga ndanabishimangira, Yezu yaraje na Bikira Mariya cyangwa se nyina wa Jambo. Kuri iyi tariki yaraje avuga ati ndi nyina wa Jambo. Noneho uyu munsi rero mwibuke yuko twatangije ukwezi kw'amasengesho duhereye ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa 10, kuko icyo gihe niho u Rwanda rwaturwaga Kristo Umwami. Noneho tukayarangiza itariki ya 28 y'ukwezi kwa 11 ari uyu munsi. Donc uyu munsi y'amasengesho yacu twari twasabye gusabira u Rwanda, gusabira abanyarwanda, gusabira donc abantu bose bagize ingorane muri iki gihe mu banyarwanda. Donc ayo masengesho akaba agamije gusaba Imana imbabazi, gusabira igihugu cyacu imbabazi, kugira ngo kivemo ibyo umukoshi, kivemo ibyo byaha, kivemo uwo mwiryane, ibyo byose bibi byose bigenda. Uyu munsi rero urumva ko twagombaga kubonana kugira ngo twongere duhure tuvugaho. Ni umunsi mukuru mfite mu mateka y'u Rwanda. Ubwo rero ndabashuhuje mwese, nabanje madamu NYIRA, none namwe ndabashuhuje abatwumva n'abandi bazatwumva igihe bazumvira iki kiganiro twagiranye. NYIRA ubwo usohuje abadukurikira, nanjye kwamusuhuje, ndakuramukije nanone. Ndumva mu minsi ishize ku itariki 20 z'uku kwezi hari amabonekerwa yabaye. Bikira Mariya yongeye kubonekera Valentine NYIRAMUKIZA, ndumva ubizi. Akaba rero hari ubutumwa yadusigiye, tukaba twifuza kubugeza ku bantu kugira ngo nabo bagereho babashe kumva ibirimo bibafashe.
ikintu rero numva twakora twabusoma ubinyemereye watangira noneho nkaza kukwakira ugasoma ukageza ku ngingo 5 zikubiye mu butumwa yaduhaye. Okay. Ndasoma uko byanditse, aravuga ngo ubutumwa Bikira Mariya yahaye Valentine NYIRAMUKIZA bwo kugeza ku basenga no kubemera bose, kubemeza burundu ukuza kwacu ikibeho mu Rwanda, tariki ya 21 y'ukwezi kwa 11, tariki ya 20 y'ukwezi kwa 11 2021 saa 9:45 z'ijoro. Ikitonderwa: Bikira Mariya yamutegetse kuzabutangaza ku itariki ya 27 z'ukwa 11 2021. Noneho ubuhamya rero, ubutumwa. Bikira Mariya NYIRAMUKIZA mwana wanjye nkunda, ntega amatwi ngutume kubemera no kubatemera no kubahakana ubutumwa ngutuma. Valentine. Karame mama, ndi hano, ndi igikoresho cyawe ngo ntume aho ushaka no kubushaka. Bikira Mariya. Bana banjye ndabakunda, bana banjye ndabakunda, bana banjye ndabakunda. Bana banjye nimusenge cyane kuko ibihe biri imbere nababwiye ko bikomeye, bamwe murabyirengagiza. Nje kukugezaho ibi bikurikira kuko birambabaza cyane kuburira abantu ntibumve. Nababwiye ko umusemburo iyo bawushyize ku kintu kirabyimba. Sibyo biri kubabaho si ubu ngubu? Mwebwe abantu mukarutwa n'ibyo bintu ibyimbishwa n'umusemburo. Narababwiye nti musenge cyane kuko abantu bose barababaye: abana, abasore, inkumi, abagabo n'abagore, abasaza n'abakecuru, abakene, abakire bacishirije, abakire cyane ku by'isi, abanyabwenge, bose barababaye. Mwongere mubisubiremo murebe si ibise. Biracyaza kuko abantu nta bumuntu bakigira, nta mpuhwe. Ariko ku bana bato biteye agahinda cyane. Nimubasengere cyane kuko n'ubuzima bwabo buzuzura wa musemburo mubisha. Mukomere kuri rozari bana banjye, ntimucike intege ngo shitani ibishimireho kuko yaratsinzwe. Bana banjye, habuze inkingi za Kiliziya, niyo mpamvu ziri kumungwa buhoro buhoro mu misengere no mu mitegekere. Valentine. Yego rwose mama, nguteze amatwi ngo umbwire ibyo bikubabaza cyane abantu batumva. Bikira Mariya. Musenge cyane, musabire Kiliziya kuko
yagurishije abakristu bayo, batereranye abasenga barabatoteza. Musabire abakuru ba Kiliziya uhereye hejuru, mwe basenyeri bapadiri muri he ko mufata imigambi ihekura Kiliziya, ihanagura amahame n'amateka yayo yayirangaga, yigengaga. Muyaha abatayazi, batarayize, badakwiye no kuyinjiramo. Abihaye Imana nibakora umurimo wabo, mwishakisha inyungu zanyu mu by'isi kurusha gushaka Imana no kuyikorera. Mwigisha urukundo, mureke gusebanya no guca intege, kandi muri ababyeyi no guca iteka, kandi muri ababyeyi ba Kiliziya. Abashakanye bakora umurimo wabo biyemeje, bubahana, barere abana babo, bareke gusesereza Kiliziya y'umwana wanjye, musenya amateka no gutoteza abantu, umushyira imbere ibyo mwishakiye. Ndakomeje kubabwira, Kiliziya iri kugana he muri kino gihugu murimo, muri kino gihe murimo? Irihe? Iri gufata uwuhe mugambi? Iri gufasha iki abakristu? Aha abakristu ntibagiye kugera muri cya gihe cy'itotezwa ku mugaragaro, batotezwa n'abagize Kiliziya ubwabo mu binyoma. Nimusenge, muhamagarira abantu bose gusenga, musukure roho zabo, kuko benshi imibiri yabo yarandujwe n'ibyogajuru by'imyuka mibi ya shitani n'abayoboke bayo. Valentine: none se mama, twakora iki ngo duhagarike ibyo byose maze shitani itsindwe? Bikira Mariya: ni ugusenga cyane, mwiyiriza, mwihana, mwigomwa, mukundana, mwizerana, musarura umugozi umwe, kuko Kiliziya yuzuyemo amacenga menshi mu bayikuriye. Munyumve neza, reka mbahe ingero zimwe na zimwe. Ushaka kuvugisha ukuri ku by'amabonekerwa ku byabereye ikibeho, nahere kuri ibi nyamukuru. Icya mbere, ntabwo nabonekeye ikibeho ryenyine, nazanye n'umwana wanjye Yesu Kristo. Uko niko kuri kwa mbere. Icya kabiri, ikindi ni uko ubwabo batemera ko naje ikibeho, kuko babyemera nta mpaka zaba mu byo navuze, mu byo nasabye. Nta nubwo bahafunga kuriya babuza abantu kunsanga uko bikwiye, ngo mbakize kuri roho no ku mubiri. Uwo biciye ku ruhande n'ubica ku ruhande ubu ngubu, nta kuri bavugisha na guke. Bagucamo ibice uko bashaka, kuko ntawe ubavuguruza. Icya gatatu, ndabasabye ngo mureke kwamamaza ubutumwa
utuzuye muca iteka ku byo mutazi, mutabonye, mutabwiwe, kuko abo niyeretse bamwe baracyariho. Mubabaze ibyo nabatumye n'ibyo nababwiye, mureke guhimba mwongeraho ibyanyu. Iyo umwana wanjye Yezu yaje avuga, nabyo mubivuge uko biri, mureke kubicaho ntacyo mwavanyeho, nta n'icyo mwongeyeho, kuko muzabibazwa mwese. Nimubaze uwo niyeretse ukiriho nasize ku rugo, kuko nzagaruka kuzuza ibyo natangiye aho nabitangiriye. Benshi nibwo bwoba mufite ngo atazagaruka agashyira ukuri hanze, nuko mukamurwanya mumwangisha abantu, kandi niwe uzabakiza. Umubyeyi yasize abana ku rugo, iyo agarutse arabashima, akabahemba cyangwa se akabagaya, akabahana, kandi akabamara impaka. Nizeye ko rero ningaruka ntazabagaya, kuko benshi nibwo bwoba bafite, bahinda ubucura bwacu ngo adataha. Byose ni ubushake bwacu, tubishatse yaza n'ejo bundi. Inkono ihira igihe, kuko niwe ufasha benshi. Uwo nasize ku rugo nta ruvugira afite. Aho twateye intambwe turi kumwe, hazubaka ingoro nasabiye, naho kandi nta handi nshaka, kuko ntabwo mugomba kumpitiramo, kandi narahisemo aho nshaka hashimishije. Mwikwigerekeraho ibyanyu ngo mumpitiremo aho mushaka. Cya gatanu, Kankomeze urakoze. Mwumve neza, nuko jambo yigira umuntu abana natwe. Nanjye nje kubasura mvuga ko ndi nyina wa jambo. None se muhera he muvuga ko Yezu ataje kubasura, kandi ari we jambo waremewe muri njyewe wamubyaye umuntu? Iyo Yezu Kristo umwana wanjye atabonekera abo bana banjye bavugwa, babakuye mu bandi, ntabwo mba mbigarukaho cyane. Gusa nje kongera kuburira Kiliziya, kuko yafunze amaso y'umutima, yirengagiza inshingano zayo zirimo roho z'abantu, kandi isi ibundikiwe n'igihu kibi cyane cya shitani, gikomeje guhumanya abakristu n'abantu b'ingeri zose. Yezu yaje kibeho kubarinda, muramwitaza, muramuhinda, maze aho yaje habera amahano mwarategujwe, mutuma harimbuka imbaga y'abantu, n'ubu bigikomeza, kandi bizakomeza nimutava ku izima ngo muvugishe ukuri, icyamuzanye no kwanga kumwemera. Mureke abagiye muve ku izima, mwemeze ko yaje, kuko yaraje si ibanga. Abana banjye namwe murabizi neza. Nimurengera igihugu n'abantu bose bakirimo, nanjye ndabibukije. Nimutsinde inzangano, mureke ikinyoma, mureke gusebanya, ahubwo mugire ubumuntu no kwanga umugayo, kuko muzabibazwa. Valentine.
none se mama ko mushobora byose mwaberetse ikimenyetso maze bakemera imbaga nyamwinshi igakira ntizira akarengane ka Kiliziya yafunze ikanga kuva ku izima. None utanze ikimenyetso ku mugaragaro ko ari wowe Bikira Mariya cyangwa se Papa Yezu Kristu, mwabonekeye abo bahakana ntibahita bemera bakemeza ko Yezu yasuye ikibeho mu Rwanda? Bikira Mariya: nibyo mwana wanjye, umuntu ashobora kwemera kubera ibitangaza atemejwe n'ukwemera kwe cyangwa se ukwizera. Niyo mpamvu bimwe byasabwe ntabitanze. Urabyumva? Ndabigarukaho unyumve neza, ndababaye. Buri mwana wese namwiyeretse ku giti cye uko nshaka, nkamuha ubutumwa bwe, nkamutuma aho nshaka no kubo nshaka. Nta n'umwe nabwiye ngisha inama. Ntawe nabwiye ko uriya ambona, ko undi atambona. Ntabwo rero nigeze mbabonekerera icyarimwe ngo bose bambonere hamwe bavugishirize rimwe. Buri wese yari afite isaha ye. Mubanze mwibaze kuri icyo, musobanure neza ibyo murimo. None mbabaze, mwe muhera he mukusanyiriza hamwe abo niyeretse, ngewe n'umwana wanjye Yezu Kristu, mutemera ababatumye? Ko twe tutabikoze se, byari bitunaniye kubiyerekera icyarimwe bose nk'abandi mutangaho ingero? None se babwiwe ikintu kimwe gusa? Mbasaba ibintu bimwe bose? Mbatuma hamwe bose? None mbabaze, ko mwabibye ubwibone, amacakubiri n'inzangano mu bana banjye natumye mbatunguye nkabatumaho, muzabigarurira he ko biri kurenga inkombe? Ikibazo ni icyo, nuko n'ibyo mwemera mutabivuga uko biri, mukiyongereraho byanyu. Muzi ko muzabibazwa mwese bikabagora? Niba muri abo bana harimo uwanyatse isoko y'amazi nk'ahandi nkamuhakanira, abari babishinzwe bakabyumva ko nabyanze, mwe muhera hehe munyengerera ku byo navugiye ikibeho ku mugaragaro ko nta mazi nzabaha? Narabyanze. Hanyuma mukanca inyuma mukiremera isoko y'amazi atemba yahawe umugisha. None se mwumva ukuri muvuga kuzuye kuri hehe? Ibyo nabyo ni ukunsuzugura, munyongerera ku butumwa, ku byo navuze no ku byanzanye, mbese mwiremeye ibyanyu. Bihaye Imana mwize byinshi, ariko nta wiga amayobera matagatifu. Bana banjye nkunda, ndabamenyesha ko iriya soko itemba y'amazi ari ikibeho, atari njyewe wayatanze, kandi ntawe uha umugisha amazi atemba uretse ububasha bwacu gusa bw'amayobera. Ahubwo baravoma bakayahesha umugisha, nk'uko kera mwayavomaga tukayaha umugisha tuje kubasura. Ntabwo ari amazi abakiza, ntabwo ari amazi abakiza, ni ukwemera kwanyu. Kandi uwakandagiye aho twasuye arakira iyo afite ukwemera no kwizera. Ni njye n'umwana wanjye tubakiza, ntabwo ari ariya mazi Musenyeri yatanze naramubujije. Bikira Mariya arakomeza ati, icyo nacyo kirambabaza kumva ko icyo nanze guha abana bakisabye, isoko y'amazi, ko Kiliziya ya Kibeho
yo ibishoboye kundusha nako nagasuzuguro karimo ikinyoma gikomeye cyogezwa ku isi yose, hakabura umuntu n'umwe mu bihaye Imana bakuru bo mu Rwanda bavuga ko atari byo, ahubwo bakabyogeza, abandi bigahera muri bo no kubera mvugirehe. Mbwire nde, ibyo byose ndabibona kandi ndabizi, mwese muzabibazwa. Nawe utinya kuvugisha ukuri ku byuzi wabwiwe. Mwige neza aho ari amazi aturuka, ntabwo ari heza, ntasukuye. Muzapime nyabuna, mubaze ababizi neza, kuko ntabakijije yabamerera nabi bana banjye. Munyumve neza, sindwanya Kiliziya, ahubwo ndagira ngo nyimurikire. Abatarageze i Kibeho n'abatazi amateka yaho, batari bahari, bamenye ukuri batari bazi, batazagwa mu buyobe bw'inyungu za bamwe bitwaje nyina wa jambo, bihakana jambo. Ntimugace imanza, kuko buri muntu wese si intungane. Igihe kirakeze cy'uko abantu bamenya ukuri kose, bana banjye, bakigisha ku butumwa twatanze nta vangura ririmo. Ikibazo bafite ni uko bagize abana banjye abarwayi kubera imiti babahaye, ngo barasuzuma ko batubona. Bagifata na n'ubu bamwe na bamwe. Uwo nabujije kuyinywa bucura bwacu, bayicire bivamo agasuzuguro, kuko atasaze adafata iyo miti, none ngo barasaze. Murekeraho, kuko murambabaza cyane iyo mwitwaje ikinyoma. Abo mu mbere bahagarike umuti, murebe ko batamera nk'abandi batavugwa bahemukiye. Ndekeye aho bana banjye, ibindi nabyo bizagaragara. Pardon. Ngaho vuga aya masengesho umwana wanjye, guha umugisha, kuko ibyari binzanye nibyo muri aka kanya. Isengesho ryo gusabira abarwayi, isengesho ryo gusabira abatwanga. Dawe uri mu ijuru, ndakuramutsa Mariya, ubaye Imana Data, Bikira Mariya, guhaye umugisha wa kibyeyi, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Uramukeho mwana wanjye nkunda Valentine, urakoze cyane mama, uramukeho. Ubwo rero nibwo butumwa Bikira Mariya asigiye Valentine ubushize. Zéphanie, turabusomye, burumvikanye, nanjye nari nabunyujijemo amaso, ariko nzagutangazwa nuko hari nawe ibaruwa uherutse kwandika, wayanditse ku itariki 27 nawe. Iyo baruwa wari yandikiye abakristu bose, ibaruwa ifunguye, ngira ngo benshi barayibonye. Yari ifite titre ivuga ngo lettre ouverte à tous les chrétiens du monde, 40e anniversaire des apparitions de Kibeho. Naje kubonamo ibintu bisa nkaho bihuye n'ubutumwa bwa Bikira Mariya yahaye Valentine. Nza kwibaza, ese ko ubutumwa Bikira Mariya yahaye Valentine nawe ari bwo urimo guha abantu abakristu, unerekana ibintu bitakozwe neza, ibinyoma byabaye, kwirengagiza ko Yezu yaje Kibeho. Wowe ubutumwa
cyangwa za information wazikuye hehe wabireba yagira ngo mwabiteguriye hamwe wagira ikintu bitubwiraho muri make ntabwo nasobanukiwe ukuntu bihura byantangaje. Urakoze cyane kumva icyo kibazo, ariko wenda kugira ngo binumvikane kurushaho no guce mu ijambo ibaruwa ni ndende, umuntu wayisomye kugira ngo ntabwo ari ndende cyane ku buryo umuntu atayisoma, ariko kugira ngo yegeranye ibirimo ubashe kubihuza nuko uba wafashe umwanya uhagije, wadukorera byibura senteze yayo ubutumwa ashaka gutanga, noneho niba wabanza ukasobanura impamvu bihuye, niba wabanza iyo senteze nge ntacyo bintwaye, ubwo nagutega amatwi. Urakoze cyane madamu Niyera, ni ikibazo nacyumvise, ariko jyewe ahubwo nakubwira ngo byashimishije kubona iyi baruwa nanditse hari ubutumwa bwa Bikira Mariya bwaje nyuma y'iyo baruwa, maze kuri jyewe dimwe namaze gusohora iyi baruwa, ngiye kubona mbona hari ubutumwa bwa Bikira Mariya yatanze ku itariki ya 20 z'uku kwezi, ariko asaba ko abusohora itariki ya 27, ni ukuvuga ejo ari naho nanjye nari nasohoye ubwo butumwa, kandi harimo ibyinshi biravuga kimwe. Gusa naje kwibaza nsanga reka mbanze mvuge impamvu nahisemo kwandikira abantu bose, abakristu bose, aho kugira ngo nandikire bariya bayobozi. Mu by'ukuri iyi baruwa kuri jyewe ni iya kabiri. Iya mbere nayandikiye abayobozi, nayanditse muri 2018. muri iyo ibaruwa nandikiye abayobozi ba Kiliziya, nari ntewe impungenge na disikuru musenyeri wo ku Gikongoro hariya harimo Kibeho yari yavugiye muri iyi ntuza, iyi donc uyu munsi wo mu 2018, kuko ibintu yavuze byari biteye kwibaza, byari biteye ni kimwe n'ibingibi byose ntabwo ari ukuri. Urebye ibyabaye Ikibeho, ibyavugiwe Ikibeho n'ibyo yavugaga, jewe byarampindishije umushyitsi, ndavuga no, nkora reaction, ndamwandikira, ariko n'abariya bose ndabahambaha nuza kopi. Noneho ikintu cyantangaje nuko iyo baruwa nayanditse irimo amapaje 20. Nureba neza iyi ngiyi nayo ni y'amapaje 20. Abure nabibonye. Noneho nanjye nabibonye uyu munsi mverifiya. Noneho reka umaze gusoma buriya butumwa bwa Bikira Mariya,
hanyuma hari kubyerekeye amazi y'ikibeho. Ari amazi y'ikibeho aravuga ngo ni Musenyeri wayitangiye. Muri iyo baruwa yo muri 2018 urumva ntabwo nabishyizemo muri iyi baruwa y'uyu munsi, ariko nagira ngo mbabwire wumve ikintu cyantangaje. wowe uravuga ngo ni bimwe ngo bijya gusa. Reka mbabwire mbasomere, ariko ndabivuga mu Kinyarwanda, nabyo nabyanditse mu Gifaransa, ndabivuga mu Kinyarwanda. Uko nabyanditse byandikira Musenyeri uriya wo ku Gikongo. Naravuze ngo amazi y'ikibeho. Mwabivuze mu ntera confusion ni ukuvuga ngo birancanga. Noneho ntabwo nigeze numva ubutumwa na bumwe bw'ikibeho aho Bikira Mariya avuga yuko yahaye amazi Ikinyarwanda kiranga ingenzi, ni ukuvuga abajya ikibeho cyangwa se abasura ikibeho cyangwa se abatuye muri ako gace, isoko y'amazi yahawe umugisha. Ntabwo nigeze mbyumva na rimwe muri message nimwe. Nshobora kuba nibeshye, ariko mfite ubwoba ko iyo publicité irimo ikorwa yaba ifite intumbero yo gushaka gukurura abo bagenzi, kuko ntibaza gusa, baza mu mifuka haba harimo abakerarugendo. Hanyuma mubabeshesha, mvuga ngo ni vide promesse. Donc amasezerano, niba ari amasezerano, niba ari zitari nta kirimo. Muzereke abo baturage b'ikibeho cyangwa se abo bakerarugendo bajya ikibeho message, ubutumwa buvuga iryo soko yahawe umugisha y'amazi y'ikibeho. Muzavuga itariki iyo apparition ibonekerwa, itariki yaryo, n'umwana wabonekewe, uwabonekerwaga icyo gihe muri bariya batatu muvuga mwemeye. Ahangaha urumva yewe ndimo ndashinga, ndabereka yuko abo batatu bavuga, kuko yewe sinemera ko ari batatu. Donc urumva nguko nabyanditse, urumva yego, uko nabyanditse mbabwira yuko ibyo bintu atari ibintu byavugiye atari ubutumwa bwatangiwe ikibeho. Ibyo ni ibintu byikorewe n'abanyakibeho cyangwa se n'ubutegetsi bw'intuza hariya, bugashaka kumvisha abantu intuza ibintu bitari byo. Kandi tugomba kubwira abantu ukuri. Turi abakristu bagendera mu idini rya Kristu, bagenzwa n'ukuri. Kandi ahangaha noneho ababyamamaza ni bande? Ni bariya
bayobozi ba Kiliziya bakagenda bakavuga ngo dufite ngo irurude natwe turayifite. Ibyo rero ibi ngibi nabyanditse hashize imyaka 3, ariko Bikira Mariya yabivuze uyu munsi. Yabivuze ejo. Uyu mwaka nicyo mvuga. Noneho rero ni mu byanshimishije niyo ntuzi irimo, urumva. Iby'uyu munsi, iby'ejo, ibyasohotse ejo, en fait ubwo nari nsimbutse ariko ntarangije ikintuza, navugaga nti icyatumye mbwira abakristu nuko abayobozi bo narababwiye, kandi ngiye kureba nsanga hashize n'igihe nta kikorwa. Ntabwo batonye konte, ntabwo bitaye kuri ubwo butumwa wabahaye, ahubwo barakora bibi, cyangwa se ni bya bindi byarimbuye abantu. Kuko niba uzi Bikira Mariya yanavuze ati ibintu mwarabibwiwe, ahubwo amatwi muyashyiramo ibiti, noneho abantu bararimbuka. Abantu barimbutse kubera kwanga kwanyu, kwanga kumvira. Noneho yewe ndavuga nti abantu bararimbutse, kandi bararebye basanga baje Musenyeri Misago yarabivuze ati bya bindi twaje gusanga hari ibyo batubwiye niko byagenze. Donc abantu bose barimbutse, ni amakosa yacu mu by'ukuri. Noneho rero aratubwira ati nimuvugisha ukuri yuko ibintu uko byavuzwe ikibeho uko byagenze ntabwo ariko bivugwa, nimubivuge rero. Noneho rero ngewe ndivuze ntabwo nakongera kubwira babayobozi, kandi ntarababwiye n'ubundi bakanga. Na Bikira Mariya na Yesu barabivuze, barabibwiye ati Bikira Mariya yaravuze ati Yesu yaraje kibeho, ntabwo nigeze nza jyenyine, sinshobora kuza jyenyine kuko nawe turi kumwe. None ikibeho naho uyu munsi ho yabyemeje cyane, avuga ati ni ururimi niwe, imirwange niwe, ntabwo nagenda ndusize. Noneho rero abandi bagakomeza bakavuga ngo ntabwo yaje. Bishoboka bite? Kandi nimureba mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, aravuga ngo nzajya nihisha mu nzu ya Yakobo. Urumva? Le Seigneur se cache toujours dans la maison de Jacob. Uri Yesu ntushobora kumubona, il est toujours abari muri Yakobo. Se Israeli ntabwo uzi ko ari muri Yakobo. Yakobo ni Israeli ubwe. Israeli ari muri Yakobo, urabyumva? Yesu ari muri Bikira Mariya. Bikira Mariya ni umwana wa Yakobo. Bikira Mariya afite Yesu muri muza. Nubwo ni nko kuvuga ngo Yakobo na Yesu na Israeli ngo baratandukana, bashobora gusigana gute? Bishoboka. Bikira Mariya rero ahangaha yabisobanuye yuko en fait batigeze basigana. Abantu rero bakomeza kuvuga ngo Yesu ntabwo yaje kibeho, barimo baravuga ibinyoma ku mabonekerwa y'ikibeho. Urumva? Icyo kinyoma fondamental nicyo gituma nicyo kiri ntuza base y'intuza niryo shingiro ry'ibaruwa nanditse. Nerekana yuko ubwo ibintu byose barimo bavuga ubu ngubu bagombaga kubihindura complètement, bakazana ibishya, kuko ibi nibyo bavugaga mu gihe cyangwa bonekerwa. Kandi ingaruka zabyo
barazizi uko byabagendekeye babandi bose bose. Utekereza ko ku basenyeri bari bariho mu Rwanda icyo gihe usigaye mu Rwanda n'umwe ari muzima, ntabwo nawe akiri musenyeri yaragize. Abasigaye bose baragize, we arakuze, urumva, warakuze, ariko abandi barapfuye. Ariko harimo abapfuye bake cyane, intuza la mort naturelle, ariko abandi bishwe nabi. Wari ugiye kuvuga ngo iki? Komeza. Bon, jewe rero navugaga ko ni ikinyoma cyane cyane cyatumye imvuga iri nyandikiye iri yabaruwa, kuko numvaga ukuntu barimo bategura uyu munsi mukuru bagize uyu munsi. Navuga nti no, biriya bintu barimo bavuga ni ukukomeza kubeshya abantu kugira ngo bazongere barimbuke. Noneho reka nibwirira abantu, nimukomeza kumva biriya ibizaza noneho bizaba nyuma yaho, kuko Bikira Mariya yabivugiye n'ahandi hanze, kandi hamwe narabyumvaga nari mpari. Aba bantu ntabwo bumva, ntibakurikira amabonekerwa, bibereye muri byuza byabo, barimo barashaka amafaranga, y'abaturiste, yayo ngayo niyo abaraje inji. Ntabwo ari byo, abantu barimo barabaroha. Abantu nibarebe, nibakandire, bajya gute Yezu yaraje. Yezu yabonekeye abana benshi, Bikira Mariya yabonekeye abana benshi, noneho bagiye bemerera bangahe? Batatu gusa, nabo aho bashoboye kuroga barabaroze. Nabonye birimo ikintu kitangaje nyine. Ikintu abayobozi ba Kiliziya bakwiye kumva nuko ari amabonekerwa kujya kujija ngo uyu wenda ngo ntabwo yabonekerwaga yarabeshyaga tuzamuhanagura burundu, ni ikinyoma wavuga, ni nkuko turimo kubivuga. kandi kuko niyo umuntu niyo baba babikeka bagombye kwerekana ibyabaye. Hasigaye abantu buri wese afite umutima n'ubwenge bwo kubasha gushishoza, akaba yashungura akavuga ati ibi ngibi byaba ari byo. Ariko gushaka gushungura bakerimina bakagira abo bemera, bagombye kumva. Kandi ikindi, iyo ayo mabonekerwa kuki atari bo babonekerwa, ni ukuvuga ngo ntabwo bagombye kuyagiraho control. Nge ndabona aricyo cyafasha abantu. Niyo mpamvu buri muntu wese agomba gukurikira ku giti cye. Ntibivuga ko ibyo bavuga byose ari ibinyoma, ariko nanone buri muntu wese akishakira gushakisha ukuri kw'ibyabaye hari ikibeho, kuko ni ibintu bikomeye cyane. Ingaruka zabyo twarazibonye, nanjye ndabyemera. Bavugaga ibigiye kuba mu Rwanda, abantu bataha bavuga ngo hagiye ngo kugwa imvura ntazi uko imeze, abantu bagiye gupfa. Ibyo byahise biba bikiza, kandi abana babaga babivuza ako kanya. Ubu rero urumva ko tugomba kwifataho seriye. Nicyo nagira ngo nongere. Urumva ubundi biriya by'amabonekerwa byarahagarikaga nka kuriya babikoze kera mu Kiliziya. Ariko ntuza Papa wa Paul wa gatandatu muri za 60 na kangahe yabivanyeho yuko bareka abantu bakavuga, niba babonekewe babivuge, abantu babyumve, abashaka kubikurikira babikurikire, badashaka bapfa gusa kuba nta bintu bitandukanye n'ukwemera kwa Kiliziya. Ariko umuntu urabona nk'aha ngaha barajya gusobanura ngo ntabwo yabonekewe, ngo kubera ko ngo nyuma y'amabonekerwa ngo bagiye babona. Ntabwo bakubaza wowe ushinzwe kukontorora biri, niba kubaza ngo babwire niba uyu muntu afite moralite imeze gute, yagize gute. Barakubaza ngo ibyo yabonekewe, ibyo yabonye mu mabonekerwa ni ibi. Ntabwo ujya kureba ngo cyagihe bini.
none se ko Petero yihakanye Yezu siwe yambitse nuza ikamba ryo kuyobora Kiliziya kandi yaramwihakanye. Ariko ntarebe icyo umuntu yavuze mu mabonekerwa, mu buhamya, mu butumwa, ariko bariya si byo bareba. Ikindi ntabwo bagombaga kunyonga nuza mesaje zabo ngo babuze abantu kuzumva, ngo babuze abashaka kuzemera, kuko jewe ibyo bambwira ubonekerwa ibyo ambwiye nkabyemera biruta kure ibyo uriya musenyeri ashobora kumbwira. nta n'impamvu yo kuza kuba ari ubivuga, uretse ko Kiliziya niba yiyemeje kubijyamo ntibijyemo, igire transparence, bavuga ati hari ababonekeye wenda twarateranye dusanga twe tubyumva gutya, ariko bihanagura nkaho nta byabayeho. Ikintu niyo cyaba umva, icyo kintu kiri mu Banyarwanda, hari sinzi niba ariho gusa, nubwo ari muri Kiliziya gusa, umuntu ahisha amakuru nyayo agashaka gushungura akitangira ibyo ashaka, ntabwo ari byo. Erega jewe mbonamo ikintu pozitifu muri biri. Ikintu pozitifu ni ukwerekana yuko abakora biriya bintu baba bayobowe na shitani, kandi nicyo kimenyetso gihari kibwirwa abakristu, cyanditse muri igitabo cy'ibyahishuwe igice cya 12 yuko bari abana babikira Mariya, bari abana buriya umugore ugize azakurikiranwa kubera ko bafite inuze buhamya bwa Yezu Kristo. Urabona, niko byanditse mu gitabo cy'Imana, bazakurikiranwa, bazahiga, iyo shitani izabakurikirana bahiga bagira gute. Nibyo birimo Bikira Mariya yarabivuga, baratotezwa, barahiga bagira gute. Nibyo bariya bagenda bajya guhiga abantu hirya no hino aho bari batanga ko bavuga bagira gute, ni shitani irimo ikurikira ifata bariya abantu. Donc ibyo barimo bakora bazi ubwenge, basaba Imana imbabazi bagafuka, kuko ibyo bakora bitandukanye. Donc birimo birashimangira profesi uko ibeze, kandi bikabaha image y'ibyo profesi ivuga. Icyo nicyo kintu positifu mbibonamo, ariko birababaje kuba birimo bibera mu Kiliziya cy'Imana. Urumva, ikindi uretse iki kintu cy'ikinyoma kandi kigamije kuyobya abakristu, jewe nshaka yuko abakristu baba bakanura, wa ungani bacana ku maso, bakanura kugira ngo batayobwa n'abantu ngo nuko ngo umuntu yambaye igikanzu cy'intuza, ngo no, ntabwo bose bafite roho nzima, kuko Imana yivugiye muri zimwe za ntuza bati isi iyayobowe na shitani, niba tsinda izabajyana. Niba yinjiye mu Kiliziya igatanga intuza roverube yayo ikaba yaranduye ari ya shitani, irabatwara, mwibwira ngo ni Yezu. Ntabwo ari abavuga Yezu bose siko ari Yezu ari uvugisha. Ariko ikindi rero gatoya, ibingibi mbona byo gushaka gusesengura no kwerekana ibintu bimwe bipfutse, bikagaragara ko hari n'ababonekewe batotejwe, abo ngo bahawe imiti, ntabyo narinzi. Wasanga no mu bihaye Imana hari abantu batotezwa na bagenzi babo, bacecekeshejwe, badashobora no kugira icyo bavuga, kubera ko Kiliziya ishobora kubikora nk'igisirikare. Umuntu adafite liberté yo kujya kwigisha ibintu bitavuye muri consensus yabo, bagomba guhura bakavuga ati kuri ibi tuzavuga ibi, noneho ugasanga n'uwari afite ubushake wenda agomba kuba yaracecekeshejwe. None se Madamu Nira, niba warumvise Concile Vatican II
Le Concile Vatican II yacitsemwo ibice bibiri, hajemo abari ngo ni moderniste n'abatraditionaliste. Urumva? Iyo Concile yaje kuganzwa n'abamoderniste. Abamoderniste baje bahindagura byose byari bisanzwe biriho. Kandi byari bisanzwe biriho nibyo byaturukaga ku ntumwa. Yego. Noneho abandi bazana ibivuye mu biporoso. Barabihuje kugira ngo bagire aho bahurira. Wara usanga Bible barayikase bayikata bageraho bagira gute bayivuga ukuntu wajya kureba icyo bavuze ugasanga ntucyumva n'igisobokana. Donc babandi les traditionalistes batsimbaraye kuri la tradition de l'église uko abapotre basize uko intumwa zasize ibintu bimeze abo ngabo na n'ubu ubwo niho bamerewe nabi kugira. Urumva ujya wumva basuprima ngo iza message ntuza ngo nongo biki muri iki gihe isi iyobowe na shitani. Abo bantu bafite ukwemera kwa kera bamerewe nabi, ni kimwe n'aba babonekerwa ufite Yezu mu rurimi rwe mu kuvuga kwe mugize gute bahubwo no kumwica bamwica. Urabibona yuko batumye babateye imiti. Okay, none bya bindi bakorera barafinda ntabwo ariko byahereye ni bamwe nuza umwana nuza wabona n'umwe. Urumva? Ayiwe. Hari akaga ibintu bigeze kure. Bikira Mariya ni ubyivugiye hano. Yewe narinzi ko biba kuri barafinda na nuza na Karasira. None nari narayobewe impamvu uriya Nataliya uri Kibeho. Urumva? Bamutegetse kwemera yuko ababonekewe ari batatu gusa. Kandi uriya mukobwa yarahunze muri 1994. Ahungana nande? Ahungana n'uriya uri mu Bubiligi, Valentine. Bari kumwe bakora inzira imwe, baragenda baba hamwe intuza i Nairobi niho bageze. Bavuye hariya baragenda baratraversa bajya muri Kongo, baragenda bajya i Nairobi babayo. Noneho bageze aho bibuka yuko uriya atagomba guhunga kuko Bikira Mariya yarabimusabye. Niwe yari yaragennye ko azaguma ku gicumbi. Asubirayo. Urumva? Ushobora kunyumvisha ukuntu umuntu ahungana n'undi kubera ko basanganywe ari abana ba Bikira Mariya na Yezu. None uyu munsi akubavuga ati Yezu nta Bikira Mariya nta Yezu wigeze abonekera Valentine. Nta nubwo na Valentine nta nubwo azwi mu babonekera. Kandi bari kumwe. Cyo ni ikibazo gikomeye. Bari kumwe kugera nayo. Bariya abana baraziranye, abakiriho buriya barabizi nuko babasabye guceceka. No nuriya na Musenyeri yasanze Valentine i Buruseli. Amuzaniye igipapuro ati nsinyira yuko utazemera yuko wemeza yuko Yezu atigeze agera i Kibeho. Valentine aramureba aramuseka. Noneho amubwira ntuza ibikari twarabivuze mu kiganiro cyashize ntuza aha ngaha. Ati nsinyira, undi ati ntibishoboka.
ati nsinyira ibyo wabonye yuko padiri yapfuye n'umwana ikibeho ureba ugize gute sinshobora kubigusinyira. Urumva umuntu uriya uwo musenyeri yari afite ikibazo cy'uburoko yavuyemo n'amabwiriza yahawe kugira ngo azayashyire mu bikorwa. Kuyashyira mu bikorwa niki ni ukutemeza ko Yezu yaje hari ikibeho. Nuko bivugwa ko noneho n'ubutegetsi buri hariya bubifitemo akaboko. None se wibaza yuko bariya abantu biciwe ikibeho, wibaza yuko ari uko batinyaga ngo harimo intuza harimo abantu? No, ni ikibeho nyine. Kwari nko guhangana n'Imana kubereka ngo waje aha uje gutanga imigisha genje kwica noneho turebe. Kiliziya bayihambyemwo abantu. Kiliziya y'ikibeho bayihambyemo abantu ari bazima. Ubwo se urumva ni Kiliziya barwanya. Hari ibintu bajya bavuga ngo jenoside aba n'aba, ariko bakibagirwa yuko Kiliziya yatotejwe kuva ibyumba, abantu bicwa bazira ukwemera kw'abakatolika. Oya, nta nubwo ari ibanga kuko FPR igifata ubutegetsi yibasiye cyane Kiliziya Gatolika, bavuga ngo ni abajenosideri, ngo Kiliziya zapfiriyemo abantu, ibintu byinshi ku buryo ni naho bahereye bafata abantu bihaye Imana benshi bakajya babafungira ubusa. Ushobora kwibaza impamvu bariya basenyeri biciwe Gakurazo badahambwa. Babahambye babahaye icyubahiro kandi aribo babishe, ntabwo babikora. Urumva se nyine nuko iyo ntuza ya Kiliziya ntabwo ari abayobozi ba Kiliziya bonyine babirimo, ahubwo uziko ubutegetsi n'ubu ngubu bwinjiye mu bintuza muri za paruwase, muri za hose ntuza bashaka no kuba bayitegeka. Donc nubwo niyo ntuza ntabwo shitani iri mu Kiliziya gusa. Oya, ibi ngibi birasa n'ibi bya nouvelle ordre mondiale, abantu bashaka gushyiraho gouvernement mondiale, hazabaho ngo na Kiliziya imwe. Ibyo byaravuzwe, abantu niba batitonze ngo bashishoze ibyo bintu bigiye kutugwaho. Byaratangiye, murebe ukuntu batwempoza ku bintu binyuranye nk'iyi covid, uburyo bakingira abantu babasobanura ko urukingo ruri bubafashe, bugaca bababwira ko urwo babateye rudahagije ahubwo bagomba kongera gushyira abantu mu rugo, gufunga za Kiliziya. Ibyo bintu byose bifitanye isano, abantu nibacane ku maso, ibintu birakomeye. Uvuze ko bifitanye isano, hari musenyeri uriya nyakwigendera Misago yatanze ikiganiro interview kuri ntuza narabyanditse muri ntuza hariya Fides yo muri ni kinyamakuru Agence Fides yo muri Vatican. Byarantangaje ko ariho yagitanze, avuga ngo kimwe mu byatumye atemera bariya bana babikira Mariya, cyane ikibazo cyari kuri Emmanuel Segatashya, ngo bari bafite message ivuga yuko Yezu arimo ashaka kugaruka, kandi bakaba batabishaka. Oya, ntabwo ari uko batabishaka, ahubwo ntibabyeme. Kiliziya ntishobora kwemera ibyo bintu. None se bumva ko Yezu atazagaruka, bazamubuza nashaka kugaruka? Oya, uretse gatoya ngo sasore imprida ngo kwaba ari uku ntuza kubyemera rwose, ntabwo ari ntuza. Ariko impamvu abivuga nabibonye mu kinyamakuru cyitwa Daily
spirit daily iyo narayibonye irimo ntuza ya Nouvelle Ordre Mondiale ni kinyamakuru kintuza ari iyo ntuza irasobanura ko kugaruka kwa Yezu kuko ariho kwagombye kuba ngo ni igihe azabaje muri ntuza danagurwa muri gurwari nyine ntuza ngo ibyo bivuze yuko ntuza le temps de la donc de temps yabigeze ngo kandi ibyo icyo gihe ngo ntabwo gishobora kugera ngo abayisirayeli batemeye Yezu Kristo kubera ko biteganyijwe se Yezu yarababwiye yuko bazamubona bakamwemera igihe azaba agarutse muri donc bamubona agarutse niho bazamwemerera urumva Misago nawe avuga yuko ntabwo rwose kuba kugira ngo bemere yuko Yezu yagaruka ntabwo Kiliziya ishobora kubyemera bo barabara abo ngabo amfete n'abayahudi babara ko Isirayeli ubu ngubu imaze imyaka 73 ibayeho kandi byibura yagombye kumara imyaka 490 kugira ngo ibyo bindi bivugwa byashobora gutekerezwa donc nyuma y'uko yiswe Isiraheli nk'igihugu hagashira imyaka 490 voilà une fausse interprétation une mauvaise interprétation ya ntuza ya prophecy ya Danieli 9:24 iyo ngiyo ni ukuvuga ngo baravuga ngo kubera uyu munsi hagomba gushira byibura imyaka 428 ibintu nk'ibyo 428 kugira ngo utangire kuba watekereza ngo Yezu azagaruka. Okay, ibyo niko Misago atekereza, niko avuga ko Kiliziya itekereza. Ariko jewe ndababwira ni iyo Kiliziya bavuga ntabwo ari Kiliziya Katolike ahubwo ni temple y'abayahudi. ni Kiliziya y'abayahudi y'abajuifu. Ni ya version ya nuza ya Vatican II ya yindi ya modernisme. bashatse kuvanga Eglise juive na Eglise Katolike kandi biratandukanye. Kandi bashaka gukora religion imwe niyo yanyuma izakora ntuza niyo izahuza abayahudi izahuza abakatolika abanuza bose n'abayisilamu na religion mondiale. Donc nukuvuga ngo abantu barebe neza niba titonda bazasanga bari mu idini ry'abayahudi aho kuba mu idini ry'abakristo. Kandi Yezu yaravuze ngo niba atagiye kwemera kurenza kw'abariya ntibazabona ubwami bw'ijuru. Aha niho rero nuza ibiganiro byacu niyo objectif fondamental nukubwira abantu ngo nimukomeza kukurikira ibintu byayobye ngo nta wihuta nk'uwayobye. Nimukomeza bariya abantu nibadahindura imvugo ngo batangire berekane yuko ibya mbere byari ibinyoma, ahubwo bazana ibishya ari ibyemera ko Yezu na Bikira Mariya n'abana bose uko ari bangahe babonekewe Yezu na Bikira Mariya babonekeye. Yezu na Bikira Mariya badatandukana.
bazaba bibeshya, bazaba banyuze mu nzira yatanye, yavuye mu nzira ya mbere. Donc ntibazatangazwe nuko ibizahinduka, ibiko bizagenda bizabagaruka. Iyo message niyo Bikira Mariya nawe niyo arimo avuga. Nagize Imana bizira rimwe, kandi niyo tuvuga rimwe, kandi nagize Imana ubwo iki kiganiro cyacu gifite donc dufite turi kumwe n'umubyeyi. Urumva? Nibyo ubutumwa bwari bukenewe ko tuganiraho uyu munsi. Ndumva ashaka kugaruka gato kuri iriya nyandiko yawe kugira ngo ndusheho kumenya no kukumenya ubwawe. Aho wowe ntiwabubonekerwa ko oya kubonekerwa, urumva biratandukanye. Burya wowe nawe ufite esprit, urumva, wayihawe n'Imana, n'Imana buryo, urumva. Imana ishobora kukuvugiramo igihe ubonye ko ari wowe ishaka gutuma. Noneho ibyo uvuze bikaba bihuye no gushaka kw'Imana. Ariko jewe ntangira iki kiganiro narababwiye yuko niyo ntabwo ari jewe niyinjize muri Kiliziya Gatolika. Mu by'ukuri navutse ndi umuproso, nkurira muri aho ngaho, idini nza kurivamo kubera ko ibyo nibwiraga yuko ari byo Kiliziya yagombye kuba yigisha, nkabona abagombye kuba babizi atari byo bakora, badakora nk'ibyo. Ndavuga no, iyi nzira ntabwo ari yo yanjye, ko jewe nkunda ibintu biri ku murongo by'ukuri. Niba atari ukuri ubwo turashwana. Noneho bivuyemo nyuma yaho biriya byo mu Rwanda bibaye, nza guhura birambabaza, hanyuma ariko naje guhura n'ijwi ry'imbere, turavugana, nkavuga rikansubiza, rikambaza nkarisubiza. Haguruka ujye gufungurira umuntu, araje hano, bimbwira. Nkahaguruka, nagera ku muryango nkabona umuntu arahagaze. Uteze bite? Nanjye ntese bite, urumva. Nuko ku buryo byageze aho irambwira iti haguruka, jyana hariya, jya muri kiriya Kiliziya uba ariho ujya. Hariya ni mu Gatolika. Jisoma niho nshaka kujya, ko hari nk'abantu uzase menshi ibintu, kandi ntajya genda naho ngaho nguhaye bara. Noneho rero avec le temps, uko bigenda nkagenda mbona, agwa nk'urugero, ngeze hanze, imvura iraguye, Imana mbabarira rwose, ngere hariya ntuze, imvura igahagarara. Nkajya nkumva umuntu akoze ibingibi, navuga ni uramenye, urumva. Donc nkagenda mbwirwa numva ngira gute, hanyuma nsanga ibintu birimo Imana niyo yambwiye ko ibyabaye, message yavugiwe i Fatima, yarebaga u Rwanda, yarebaga bariya basenyeri bishwe, kandi niko byabaye, kandi niko bimeze. Hari umuntu wabonekewe w'umutanzaniyakazi, avuga ati
ibintu byabera u Rwanda araruvuga uko yarubonye, uko yarubwiwe, uko yaruhawe neza neza, niko nabibonye ejo bundi muri iyo ntuza mu bitabo nsoma nkabyumva nkarubona, mbona mu Rwanda uko rumeze kuri ntabwo biriya amateka y'u Rwanda nyabwirwa nyako haruya unyabwira ndayasoma muri ntuza. Ikindi burya amateka yacu Nyirarumaga niwe responsable wayo, yayahaye ubwoko bw'abasinga. Yego, bari barabivuzeho nabyo. Ubwoko bw'abasinga bagomba kugenda bayakurikirana. En fait hari icyo ntari navuzeho cyangwa se nashaka kuvuga ariko sinakivuga. Noneho kujya bagombaga gukurikirana cyane cyane amateka y'abami. Ibyabaye ku bami, noneho kugira ngo bataza en fait harimo mission uko nabibonye, ariko mbere yuko nza kuri iyo mission mbanze mvuge nti muri mu basinga banyuma harimo sogokuru, harimo n'aba onkolo banjye. Harya ubwo bagarukira nko mu buhe mwaka babayeho kugeza ryari? Umukuru w'intebe y'imperuka yapfuye ku ngoma ya Musinga, ni ukuvuga Musinga nawe ubwe yarangije muri 31. Ni ukuvuga ngo nyuma yaho nta bandi basizi babongeye kubaho. Donc amateka yagendaga atangwa muri ntuza oraroma. Donc abantu umwana umubyeyi akayaha umwana akayaha mwundi umwana gutyo. Noneho Musinga, mu gihe cya Musinga cyangwa se cya Rudahigwa, umuntu uza umuzungu niwe waje arayakusanya. Okay, nuriya 28 oya, uwo nguwo yaje kuri 28 arangiza gihe cye muri 36 akurwa na Alex Kagame. Okay. Ariko uriya muzungu yitwa Shumasher yarayafashe ibyo bamuhaye byose ashyira ntuza muri varizi ye, yabyanditse n'intoki, amapaje 1400 yose aragenda aratwara. Nta kintu yanditse, ntabwo yigeze apiburiya ibiki n'iki, ahubwo yaravuze ngo yararebye ibyo bintu abonye, kuko yarazi Ikinyarwanda aracyumva. Noneho arareba asanga harimo mu Rwanda harimo cya gihugu kivugwa muri Bible cya Isirayeli. Noneho arareba aravuga ati ibi bintu ababirabura bagiye kubona Isirayeli aricecekera, aravuga ati ntabwo nshaka rwa Isirayeli, arabyihorera. Noneho ntuza uriya Kagame aje, noneho ajya bamushyira mu biru, noneho abiru bakorana nawe bamubwira ibyo agomba kuvuga n'ibyo agomba kwandika n'ibyo kugira gute byose, urumva. Ariko ubwo bivuye ku basinga, nubwo
Alex Kagame nawe yari umusinga ariko ntabwo ari muri ba basinga bagize bari muri uwo murongo. noneho we abyandika uko bashaka ariko ntabwo yabyanditse uko amateka arimo. Ariko jyewe nakurikiye ari data ari mama bombi bari muri iyo ntuza muri iyo ligne. Buriya bari babizi ibyo ari byo byose, niba ababyeyi babo ni ukuvuga ngo amfete iyo ukurikiye neza Nyirarumaga na Ndori, Nyirarumaga na Ndori niwe Yezu na Bikira Mariya uko baje muri ntuza forume yindi. niko Rudahigwa yavuze discours avuga yuko Kristo umwami ari we waforumye u Rwanda kandi u Rwanda rwaforumwe na Ndori. ayo mateka arayazi. Donc nguko u Rwanda rutangizwa na Kristo na n'ubu Kristo ni ukiza. Donc jewe nshobora kuba mfite ntuza l'esprit dukoresha. Hari intervention wavuze y'amabonekerwa, iyo intervention direct iza ikagira, ariko ubundi ufite ntuza donc urabona hari abantu babareka uburyo ni ntuza ni discernement ni ntuza ni impano Imana itanga ikayinyuza muri ntuza, donc muri yo foi ntuza. Ibyo rero jewe iyo ubifite anvete ibyo ukora muri iyo nzira muri iyo mission ntabwo ari ibyawe, ni Imana ibigukoresha. Urumva ahangaha urabibona yuko ibyo Bikira Mariya yavuze yashimangiye ntabwo twigeze tubonana, ntabwo yigeze mbonekera, yabonekeye yuri arabitanga. Nsanga ibyo nanditse bihuriye hamwe ku itariki imwe bijya gusa, noneho ahubwo ashyizemo n'ibyo navuze muri 18. Urumva ni igitangaza. Urakoze cyane. Sinzi niba uyu munsi twarenza ahangaha, tuba twahagararira ahangaha. Hari byinshi tugomba kuganiraho mu minsi iri imbere. Uzagerageza uboneke, nanjye ubwo ni ukugerageza. Ntabwo ari jyewe ga buriya impamvu nahagarikishijwe n'iyibaruwa kuko ntabwo ari jyewe nabikoraga. Urumva urumva donc iyo ntuza ntangiye kwandika naho naba nsinziriye nkagira ndabyuka nkandika. Urumva ubwo rero ni ukuvuga ngo tuzakomeza, ariko ntabwo turangije uyu mugoroba. Ndumva duhereye kuri izi message zirakomeye, mbafite nanjye byinshi numva nazivugaho, hari nkabura interuro mbishyiramo neza, ariko mba nshaka gukangurira abanyarwanda gukuramo isomo muri ibi ngibi tuganira. Ibi ari amateka, ari ijambo ry'Imana, kuko ibibazo by'abanyarwanda byose bishingiye ku kutamenya ibi bintu byombi. Ikintu kindi gikomeye, mu Rwanda harimo ubugizi bwa nabi bukabije kandi bumaze igihe. Ugasanga abantu ntabwo begerana, ahubwo bararushaho gutandukana. Kandi ubutumwa tubona n'abantu bagerageza kuvuga neza, ari abatakamba, ari abavuga bati nyamuneka bavuga ibyiza, ntawe ubumva. Abantu bibereye mu bintu ntazi ibyo ari byo. kandi rero ntaguciye mu ijambo, kugira ngo ibintu bihinduke nuko shitani turimo tuyivanamo. Kandi kuyikuramo n'iki? Ni urukundo, niho bihera. Ukunda umuntu si ikindi, ni ukumenya ko ari umuntu, ukamwifuriza icyiza, ukamufasha igihe ubishoboye. Icyo urukundo uzi icyo ari cyo se?
urukundo burya umutima wa Bikira Mariya niwo ugira ntuza y'urukundo. Donc iyo uvuze urukundo rugize n'urwa Bikira Mariya, uburyo uwo mutima nuko kuvuga ngo tugomba kugira twese Bikira Mariya mu mutima wacu. Iyo ngiyo ni holy love. Iyo rero uwo niwe modere, niwe example, niwe ugira gute iyo utayifite kumurwaniriraho. Iyo umufite utekereza nkawe, aragufasha kugira ngo ushobore kugera hahandi. Igihe utamwiyambaje, igihe abayobozi ba Kiliziya batazanye morali muri ntuza mu bantu, ya leta barimo iragendera irakindagara. Urumva? Oya, byo byarapfuye kuko nta uzarebe n'umuco wabo ntukibaho. Umuco kandi w'u Rwanda w'Abanyarwanda wari ushingiye ku irya ni ikimenyetso cya mbere cy'inyuza cya shitani. urebe ukuntu iriya Kongo yarimo akajagari irimo izamuka ubu ngubu, kubera yuko umukuru wayo arapfukama agasenga, barapfukama bakamusengera akabyemera, yemera Imana, aragira gute. Igihugu banuza bagisizemo zeru, aho ubu ngubu barimo baragenda bayagaruza gutyo bashaka no kumwica bakamubura, ariko wa muntu arakubita amavi hasi agasenga. Twebwe tubuze abasengera u Rwanda, tubuze umuntu nka Rudahigwa, urumva, ufata intuza ye ikamba ry'akarishyira hasi agasenga Imana. Imana ni wowe, urumva. Iyaba twari tumufite hariya, biriya byose byashyira byagenda byaguma. Ariko se undi aravuga ati jewe icyo nshaka ni iki, ni ntuza, ni table d'honneur. Table d'honneur yayibonye, ariko ubanza atakibona cyane muri no minsi nkurikije amakuru mbona. Sinzi niba wenda iyo mu Rugwiro atumira abantu akahicara akajyaho, ariko ubundi ntabwo ati nzica ku manywa y'ihangu. Wakwica se kandi bakamuha amashyi, ni naho ibintu bitereye abihaye Imana bakamuha amashyi, nk'aho bamubwiye bati nyakubahwa, hari ibintu uvuze ntabwo tusobanukiwe, ugomba kuba wibeshye, uravuze ngo uzica. Mu Kiliziya, aho bashyize Kiliziya, mu rusengero aho bagiye gusengera, urumva, icyo gihugu kiba kirimo kikendera. Reba narebye Adeline Rwigara ejo bundi, numva agahinda karanyishe. Uriya arepresenta abababaye bose, kuko abababaye ni benshi, uriya nuko abasha no kugira abamumenya bakamufilma, ariko akavuga ati na nama, ni ukuvuga nta kigira n'ikintu avuga, ariplenya, ariko ntawe umwumva amarira ye arire cyangwa yiyahure, ibyo ngibyo ntacyo bibabwiye. Ariko se ntabwo wigeze wumva mu buto bwawe, niba ari umugani, niba ari imvugo ntuza ivuga ngo umwidishyi, umwami w'abidishyi? Narawize ku ishuri. Warawize ku ishuri? None umwami w'abidishyi yavuga ati jewe sinumva impamvu mutica, nawe ukamujya hari imbere ugiye kuvuga ngo oya, ahubwo bavuga Imana. Utabyemeye ukuramo akawe karenge, ubundi ukabisigira bene bityo, nta kundi bimeze. Ukakuramo akawe karenge utavuze. Utavuze kuko kuvuga ni ikintu gikomeye, ni icyaha gikomeye hariya. Ngaho bacyuma babamariye mu ntuza muri gereza n'abandi bose. Ugomba kuvuga yego mwidishyi, urumva, yego mwidishyi. Niyo regime turimo. Kandi sinabyo gusa, compassion yarabuze. Ni nk'umuntu ujya hariya akavuga ati abahutu nibavuga ngo ko bakorewe jenoside nibagende, ndabyamaganye, ndabyanze. Ukibaza uti bimutwaye iki kuki yabaretse ko n'ubundi n'indi hari abagiye kwiharanira bakayiririra bakayibona, bo babaretse
ibyo byose gupfa barapfuye, ariko ugasanga ikintu cy'urukundo kwishyira mu mwanya wundi ni ibintu byarangiye ku banyarwanda bikaba bibabaje cyane. Ntabwo kubabaza ni ukuvuga ngo nibasenge, urumva abo ushobora kubabwira, kuko yewe icyo numva ikinshishikaje ni ukubwira abantu kureba Imana, si ukubabwira kureba jenoside. Jenoside yarabaye, urumva abantu barapfuye, abantu nibarebe Imana kuki yabyemeye. Kuki yabyemeye, ni gute twakora gute kugira ngo bitazongera kubaho? Icyo ngicyo tugomba gukora. Iyo ntambara ya jenoside mu by'ukuri ntabwo nayirwana, kuko uko wabyita kose abantu barapfuye, ariko n'uwavuga ati genda ashaka ko abantu banjye bishwe kuri ubu buryo kubera byagenze gutya nabibonye byitwa jenoside, ntabwo najya gutera hejuru mvuga ngo ngo uravuga ko ari jenoside kandi hari indi yabaye. Alo, urumva ibyo bintu ni ikibazo gikomeye. Hari impaka umuntu atakwiriye umuntu w'Imana atakwiye kujya ajyamo, urumva kuko Yezu yarivugiye ati laissez les morts enterrer leurs morts, urumva laissez les morts enterrer leurs morts. Ni ukuvuga ngo nubwo wowe utapfuye wibwira ko utapfuye, urumva ariko ukaba uri muri iyo ntuza yo kuburana abapfu n'ibiki byose, nawe ntabwo uriho, urumva genda ujya guhamba abo ngabo abo bapfu, ariko abazima nimunkurikire. Iyo ntuza twagomba kujyamo ibyo byo kurwanira ngo jewe ngo yazize iki cyangwa zirakiriya, ariko se icyo yazize cyose ariho cyangwa yagombaga gupfa gutyo. Noneho rero ninde se uzamucira urubanza? Ziriya manza baca batanazemera cyangwa se bakazica kubera ko bahawe amabwiriza, izo manza muzemera koma? Imanza z'amahugu bafata ibyumweru ngo barategura urubanza bazi neza ko bazaruca nabi, ariko abantu bazi kwisuzuguza kweli. Bariya bacamanza bahariya amajoro barara ngo barategura ngo imanza, barangiza bakagenda bagaca imanza z'amahugu. Buriya bo ntabwo bitesha agaciro se? Ibyo ni ibya shitani, reka tubirekere shitani twikomereza ibyacu n'abashobora kumva. Iyo niyo pozisiyo nzima, naho ubundi kujya kurwanirira ngo kanaka. Yezu, urumva Yezu ari ku musaraba barimo bamwica, yarasenze abwira Imana ati bababarire, ntabwo bazi ibyo bakora. None se umuntu nzajya kuburana n'umuntu wanyiciye ababyeyi, none se mburane nawe bagaruke? Ahubwo n'igikomeye buriya uwica niwe ufite umutwaro ukomeye, kuko umuntu azapfa byanze bikunze. Gufata inzira akaba ari wowe ujya kurangiza icyo kintu cyagombaga kubaho, uba wikoreye umusaraba utagombaga kwikoreraho, kandi byanze bikunze ukazabyishyura. Abica nicyo bagomba kumva. Uwo muntu wishe kuba yapfuye uwo munsi n'ubundi yagombaga gupfa, ahubwo kuba ari wowe bisorejweho, noneho ibaze uwo musaraba wikorera n'uwiki, uzabisobanura. Hari umupasitori w'umunyarwanda uri muri Cameroon yatanze ntuza témoignage avuga ati ndimo mpunga, nageraga ahantu mu gico cy'intuza cy'abantu bagombaga kunyica, ntaguruka hejuru mu kirere ntabizi, urumva. Donc intuza ikamutwara bose les anges, nta kundi wabisobanura, bakamujyana bakamutereka hirya iriya. Byamubayeho kabiri. Hari n'uwo bashakaga bageraho ari mu bantu bakamubura, abandi babaza batarihe kandi atari ukumuhisha ntibamubone kandi ari kumwe nabo. Urumva rero umuntu apfa umunsi we wageze, burya ntibazababeshye, nubwo ari ishyano ryaguye, ariko buriya uwapfuye yagombaga gupfa
atari uko aciriweho urubanza cyangwa se ari umunyabyaha. ntabwo ini segonde gira uze gusoza. urabona iyi foto? Ntabwo ndimo kuyibona, igize hejuru gato. Ndabona ari nk'izuba cyangwa se ntabwo mbona neza iyi foto. Urabona izuba ariko? Ndabona silhouette. Bon, iriya silhouette uvuga ubona ni ntuza ni jewe, iriya si yanjye, jewe ndi hariya, urumva? Hari ikintu nari maze gukora, noneho iriya ni mon ange gardien yanyiyeretse hariya, urumva? Iyo ange gardien yigeze kunsova rimwe nicaye mu modoka nganira n'umuntu, noneho aza amabandi aturuka kuri kote imwe akubita uwo twari turi kumwe, kandi turi imbere y'inzu yanjye, ikirahure iracyasa. Uwo nguwo ni umuntu uza, ni umusud americain, urabona basa n'intuza, ni basa na Spanish, doko ni abantu si abirabura, si abazungu. Ndababona uko basa n'abahinde hagati aho. Noneho abo baramukubise ikirahure, barakimena, barakubitagura ntuze amakofe n'iki, bamuzizaga yuko ari aho ngaho imbere, bari bazi iyo nzu yanjye, bari abazungu badashaka umuntu usa, yaba uwo nguwo yaba umwirabura nkanjye, batabashaka aho ngaho muri ako gace. Ariko ubwo bamukubitaga bashaka nanjye, cyangwa se bari bazi yuko ari jewe yaje gushaka, ariko arakubitwa. Ariko ndakubwiza ukuri, twari twicaranye ariko nta wambonye. We ntabwo wari ibipfunsi. Oya, no ntibambonye, ndakubwira. Bibaho si cyansha, ariko aramisha ntabwo noneho ndamubwira, ariko urimo urakubitwa uziriki, fata imodoka, niwe wari utwaye, ati imodoka tugenda. Nuko agenda avirirana, ariko donc bari bageze kuri bangahe, hari umwe wari umwe akubita, ariko inyuma y'imodoka hari abandi batatu ndakeka. Noneho abo ntabwo bigeze bambona, bari muri ruhande. Donc ntuzare les anges barahari, turi kumwe, turagendana. Wewe barahari. Hari ibimenyetso byinshi bigaragaza ko bahari. Hari n'igihe nanjye hari ibyambayeho bigera nko kuri bitatu bidasobanutse. Urumva rero, iyo usabye uburinzi ku kintu ubona kiguteye ubwoba, kandi wagenda ugasanga igisubizo cyabonetse, ntabwo ari ibintu biba byikoze, ntabwo ari uko gusa ari rohazara. Gusenga, urumva? Imana yarayitubwira iti ntabwo ibibazo dufite bishobora kurangizwa n'imbaraga zacu, naho mwagira gute, urumva? Ibyinshi tuba tunabizi neza. Ni ukuvuga, ushobora kwibwira ko ikibazo ufite ari iki n'iki, kandi wenda hari igikomeye utazi, urasenga ugasobanukirwa n'ibyo bibazo, ubundi ugasaba ko Imana igufasha. Kandi iyo utabikoze, Imana ishobora kubigira ntuza plus grave, bikaba ntuza, noneho n'ibyashoboraga gukira bikazamba neza.
donc tugomba gusubira intuza amategeko y'Imana. Ntabwo amategeko y'abantu agomba gusumba y'Imana, kandi ntabwo amategeko y'abantu ariyo azadukiza ibibazo byose dufite. Kuko urabona ariya amategeko yo mu Rwanda ariho, ariko reba icyo yakoresha. ntacyo akoreshwa n'udukingirizo wa mugani wawe. Okay. Amategeko. Turaganiriye, ndagushimiye. Sinzi niba hari indi message ya nyuma ushaka gutanga usezera kugira ngo tuhagarike ikiganiro cyacu. Ngewe navugaga ngo nubwo tumaze ukwezi dusengera u Rwanda, kuri mute. Ntabwo gusenga bigombye byarangiriye ahangaha, ahubwo twagombye kumva yuko ari inshingano, kugeza igihe Bikira Mariya yatubwiye yuko agomba kugaruka. Tumusabe agaruke vuba, agaruke igihe kigeze, hanyuma noneho akire, atabare abana be, kuko ariko byo nanone byashoboka ari uko abana be babaye benshi bagabikurizaho bakabikora. Yasabye abayobozi ba Kiliziya ko bahamagarira abantu gusenga abantu ku bwinshi, noneho ibyo ngibyo nibyo bizatuma igihugu cyacu kigira amahoro. Kandi ndabyemera jewe, bisaba ko n'abandi banyura muri iyo nzira. Urakoze cyane. Nawe urakoze cyane. Ubwo reka nshyiraho akaririmbo gatoya. Abantu bashobora guhererekanya izi za ntuza, izi za pardon, izi za message dutanga, bazihererekanye, nicyo kugira ngo abenshi bashobore kuzibona, kuko nicyo turimo dusabwa. Urakoze cyane. Urakoze nawe. Ngira ngo rero bavandimwe bakunzi bacu, mwumvise ubutumwa bw'uyu munsi. Mureke dusenge kandi turusheho gukundana, tuve mu binyoma, kugambanirana no kubeshyerana ku buryo bunyuranye, ahubwo dushyire hamwe kugira ngo turebe ko twazabona amahoro aturuka ku Mana. Ndabashimiye rero, reka mbashyireho aka karirimbo dusezera, ubwo naho ubutaha. Murakoze.
Mugoroba mwiza twese. Thank you.